Biragoye kwemera ko tutakiri kumwe nawe. Wari inshuti nziza kandi igihe cyose twagukeneraga twarakubonaga. Wakundaga gusetsa, wari umuhanga ndetse wari umuyobozi mwiza w'ishuri ryacu. Ntituzibagirwa ukuntu wari uzi imibare kandi ukayitwigisha tukayitsinda. Wakinaga basket neza, ukamenya gushota amashoti meza muri football. Twese twishimiraga kukureba urimo urakina, tugakunda no gukina nawe. Watwigishije byinshi. Nubwo tubabaye rwose, turizera ko wagiye mu ijuru kandi ko uruhukiye aheza hamwe n'umuremyi wawe. Urupfu rwaradutandukanyije, ariko ntiruzatwibagiza umurage mwiza wadusigiye. Ishuri ryacu ntabwo ryuzuye udahari. Tuzagukumbura.